ntacyo urumva rero Martina bafite ubwo bushobozi avuga ati nshaka ko Shani yajya mu ndege none ko akagahinda kose afite n'umubabaro amukize mu ndege Sadu bya bintu byose ajya kubwira hano kuri kamera yahita nabyibagirwa ugasanga Martina aramufatishije bari kumva ka Shani yakaza ubwenge nakarnyoze buriya arareba akavuga ati ngewe ibintu ni imikonfirima nabwira abanyamakuru arabikurikirana buriya birasara Marite ahita bigira ikibazo atuje naha gute ati ubwiye abanyamakuru kujya kuza naha gute kandi ari ibanga ese Marite akora iki ubundi mu buzima busanzwe muri kiriya gihugu uriya akora imirimo myinshi nigeze kubona ari umumotari niba akiri umumotari simbizi hoya muri iki gihe ntago ari kumotara hari igihe bari kwikorera afite ibintu byinshi yakora kuri ya musaza wanjye afite ibintu byinshi yizi naha yari umukwaferi naha yarogoshaga murabizi abantu benshi bamuzi barabizi motara yizi imodoka arayizi uri kumva yakora ibiganiro hariya abasitari bose ba muri Kenya no kubaterekaho inyogosho ahubwo azigama ibyo bazakoresha wenda Shani yawe akagira ngo ni ukutayohereza ni ukutayibona ariko bazajya ubwo gahunda irahari ariko wenda Shani niwe ntazi niba yabyemera ariko musaza wanjye yo gahunda arayifite yo kuyohereza none se ubwo yohereje Shani akayifenkanya mwana hoya niyo yayirya hoya Sadu niyo yajya nta kibazo rega ayiriye ntago ari rubanda habuze amahoro ntago habuze umutima ntago ashaka no kurakara Martini pe bishaka kumubabaza karakara iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Reka ngususi kandi wifurize ibihe byiza yo koze subscribe kuri Manzi na Innocent TV nawe utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora kugira ngo tuye tubana gatanu kuri gatanu ni Manzi Imana Manzi ya mwiza Manzi Sadonda iyi ni Manzi na Innocent TV ndagushimiye ko koze subscribe uherereye muri Amerika Australia Canada Asia Afrika yose ubwo mvuze muri Afrika mba nibanje mu Burundi Bujumbura nibanje muri DRC Republic Democratic D Congo nibanje muri Kampala Uganda nibanze muri hano Kigali Rwanda Tanzania Dodoma na Nairobi Kenya reka tuguhereze ikaze yego murakoze nanjye mba ndi kwisuriza abantu nabasuhuza cyane gibasuhuza naye ndasuhuza abanyarwanda bose abanzi bose ndabasuhuje kandi ndabakunda kandi basigaye bagukunda cyane batangiye kunkunda tugiye kubatera no horahindutse tusigaye usengera hehe ko abaye umwana mwiza tusigaye ufite umutima mwiza niba atari uburyarya abantu basigaye bankunda pe nigeze kubona kwa Keza hano yagiye gukora ikiganiro comment igukunda navuga se yani muramukazi wa Shani wari wibye abana niwe bari gukunda ibasigaye bankunda rero gakuze nk'umujuru narahindutse Sadu narahindutse n'abantu bose bankurikiye menye ko nahindutse nabaye umwana mwiza rwose umurozi wandogaga yarapfuye ntawe ukiriho ubu ngubu umwana mwiza rwose kubitwa n'inkuba yarapfuye umeze ute rero meze neza sha biragaragara pe meze neza rero hari ibintu byatumye ngiye nkutumira igitaraganya kugira ngo uze tuganire yego bushize nigeze kuganiriza Shani yamubaza kuri ya gahunda yo kujya muri Kenya niba akifite ambwira ko nta gahunda afite hanyuma nza kumusaba ko nazaguhuza nawe ariko sinamumenyesha hanyuma rero icyatumye nkutumira byanyabyo cyari kugira ngo ngewe niba nagusaba niba we wansaba sinzi urasaba undi kubijyanye no guhura na Shani ngo mwaganira abari wowe ngiye impamvu ngiye kugusaba hano kugira ngo abari uza kumumfasha tugasobanukirwa kuko
impamvu hari igihe yaba we ntago agikunda kuba yagira ibintu atangaza kandi twe tubayeho nk'abanyamuntu cyane tatubwiye utaduhaye amakuru ngo byaba byapfuye cyambere n'amakuru none se kuva ubushize tuganira turi kumwe hano turi kuganira wari wahura nawe ngo mube mwaganira ku icyo kintu na ntabwo turaganira nangejeje kumuhamagara kuri telefone ntago mfata ariko nyine si murakarira ndagira ngo ni wa mujinya gifite ntago ndagerageza guhura nawe ntago turahura so urumva nje twigeze kuganira yego ambwira ko tike ngo yabuze ariko uvanyeho n'akatike habaye icyo kuvuga ko we atanajyayo right? Habaye ko kuvuga ko atanajyayo uretse n'iby'amatike ngo yabuze ariko we no kujyayo ngo ntiyajyayo yego ariko nshaka kuko njye nashaka kumubaza niba cya kintu twigeze kuganiraho ko yagenda akajyana n'abana akaba bisa nkaho ari ukwimuka ngo agende hanyuma mbwira ko ngo we nta gahunda zo kujyayo afite yego nibaza ko wenda wowe mwaba mwaraganiriye mukabivugana wenda ukaba ubifiteho amakuru cyane amakuru mbifiteho na musaza wanjye ejo twaravuganye watiki rero ntago yeza ambwira kuri ibyo bintu ngo shani yango ntago ngazaza ngo tiki yarabuze wahubwo shaka kuko yaravugaga ko abana bazagenda mu minsi mikuru bakishimana akabasohokana n'umugore urumva rero kuvuga ngo yohereze shani itiki none tukiri mu matariki mabisi ibaze kuri 25 z'ukwa 12 yakora matariki akiri mabisi we aragira ati nshobora guhera shani itiki kigihe ntabwo yanayirya shani ndabizi katayirya ariko kuyimu iki gihe akagenda kandi ashaka kubasohokana ku munsi mukuru akaza mbere byaba bigoye yaba ari gukonsa amafaranga n'ibiki kandi abakeneye gukora cyane kugira ngo ahubwo azegame ibyo bazakoresha wenda shani yawe akagira ngo ni ukutayohereza ni ukutayibona ariko bazajya nubwo gahunda irahari ariko wenda shani niwe ntazi niba yabyemera ariko musaza wanjye yo gahunda arayifite yo kuyohereza none se ubwo yohereje shani akayifenkenya mwana hoya niyo yayirya hoya sadu niyo yayirya nta kibazo rega ayiriye ntago ari rubanda habuze amahoro ntago ashana kurakara Martine pe bishaka kumubabaza karakara ariko byanarangira kuko n'abana be baba ntago shani yagendaga yanywere n'ubu yayishyura mu iyo nzu cyaka yahahisha anayohereje rero shani yantajyeyo bonyine nuko ubu bwabo babyivuganira cyane ariko ndabizi ko azayohereza shangiye nyayo ubwo rero twebwe turi inyuma nk'ikote ntago tuba tuzi ibintu bijya mbere ntago niyo mpamvu rero nge ngusaba kugira ngo mbahuze mwe muri kumwe kuko urumva ngiye ushobora kumbwira gutyo nge nkumva nyine kabaye ewanaga ariko shani yageze kumbwira ngo akumbuye kujya mu ndege yigo none yabo twarika mukuru ariko mugeze Rusizi ariko indege akayijyamo yego aho ni harimo akantu Martine nawe ashaka kubita mu gutwa g'abantu umugore wanjye ashaka kujya mu ndege nimba ari kumutegera imodoka akemera agakora cyane ariko indege akayijyamo akayibona ahubwo se indege upfa kuyijyamo nta passport ufite ujya mu kindi gihugu yambwiye ko nta passport afite ujya gushaka East Africa ushaka passport y'inanga hafi mu bihugu by'abaturanyi biroroshye ntago byatwara n'icyumweru nta kirimo ntacyo urumva rero Martine aba afite ubwo bushobozi avuga ati nshaka ko shani yajya mu ndege none ko akagahinda kose afite n'umubabaro amukize mu ndege sadu bya bintu byose ajya kubwira hano kuri kamera yahita nabyibagirwa ugasanga Martine aramufatishije bari kumva ka shani yakaza ubwenge nakarnyoze buriya arareba akavuga ati ngewe ibintu ni imikonfirima abwira abanyamakuru arabikurikirana buriya birasara Marite ahita bigira ikibazo atuje naha gute ati ubwiye abanyamakuru kujya kuza naha gute kandi ari ibanga ibyo nuri kubyumva nahubwo ashaka gutekereza akavuga ati burya shani nawe arabishaka nawe arantaga arankunda urumva ko ashaka kugenda mu ndege arabiharana ndabizi uriya musaza wanjye nabura akunda ikintu cyamwubahisha akunda ishema buriya n'indege yayishyura Marite indege yayishyura pe maze umugore akaza
ahubwo nanjye Sadu birambazaga ngo ushaka ko ngo turahura pe nanjye ndabishaka uzaduhuze wenda mubaze niba wenda nta buryarya burimo nube koko yagenda agasura musaza wanjye we kubera akazi kiwe yara muri Kenya. Ikintu ushaka kumenya no kuba yagenda niba yagenda ari wenyine ariko kubera ko maze gufata amakuru yuko abana ari ngombwa aribo bagomba gufata iyo minsi mikuru agomba gusohokana abo bana mu minsi mikuru uko biri kose ntabwo yagenda ari wenyine. Ntabwo yagenda ari wenyine azajyana abana ahubwo ikintu gihari ni ukumenya niba azajyana abana akagaruka nangwa ntazagaruka. Nanjye ibyo nshaka kumenya. Icyo kintu uri kubyumva. Nanjye ntabyo nzi. Hagati yewe rumva baraganira kuko nubwo wenda batavugana cyane ariko ndabizi ko baganira pe. Niyo Martine yakandikira Shania ntamusubize ariko ibyo yamwandikiye ndabizi ko Shania yaba yabibonye. Nanjye ndi gushaka kuzana Shania nkamubaza ati se Shania urishoye kujya muri Kenya? Uzajyana abana cyangwa uzabasika? Urumva wajyanye abana n'umugabo wimutse. Mbanze menye ngo wagera muri kiriya gihugu kari kure wagera muri kiriya gihugu ukanifuza ko wagaruka wasanze y'umugabo nyine ugomba guhasora ingana tu bitewe nuko Shania yaba yahabonye. Ese Marita akora iki ubundi mu buzima busanzwe muri kiriya gihugu? Uriya akora imirimo myinshi. Nigeze kubona ari umumotari niba akiri umumotari simbizi. Hoya muri iki gihe ntago ari kumotara. Hari igihe bari kwikorera. Afite ibintu byinshi yakora kuriya musaza wanjye afite ibintu byinshi yizi naha yari umukwaferi naha yarogoshaga murabizi abantu benshi bamuzi barabizi motara yizi imodoka arayizi uri kumva yakora ibiganiro hariya abasitari bose ba muri Kenya no kubaterekaho inyogosho za nyogosho za Dutch. Hanyuma wenda ugerageza kuganira nawe ubuzima bwe bwa buri munsi ngo akubwire imibereho afite hariya muri kiriya gihugu? Mbo tuyatuganira ngo nyine ntago arafatisha ku rwego ruri hejuru cyane. Arambwira ati sister rero ntago ndafatisha unageze iyo najyaga ariko biraho stimbwirwa cyangwa mburare kananjye ngira akabazo nkamubwira ati se bro bimeze bite nkabona gize icyakora. Urumva rero ntago nta kibazo. Nukuri nta kibazo pe. Nta kibazo ubona nta kibazo afite ntacyo rwose ntujye ubibona nawe n'ibiganiro bye ubona ameze neza rwose nta kibazo. Hari igihe wenda ashobora kuba wenda we kuko muba muganira nuko muba mwimana amakuru ashobora kuba wenda yifitiye nk'ukuntu yijijishaho muri kiriya gihugu yifitiye nk'umugore. Hari abanyamurenge benshi kandi yari inshuti n'abanyamurenge cyane akaba yifitiye undi mu cyara hariya bibanira. Sado ntaye babana pe wenda agiye gukora kuncenche ntago yambya ngo sisa ngo burya ngo nayikoze noze ubwo Sado wajyumva barira no umuntu w'umugabo nyine kandi umugabo wese umwaka wose moteri dahaguruka icyo nicyo nashaka kandi nawe banza washonje n'amafaranga umwaka wose wowe moteri itakubuye bitarazimye. Ereka buriya umugabo muzima uko byagenda byose ucenje abagomba ashobora kwiranja kwaje ariko ibyo gushyira mu mago byo wenda ntabyo pe. Nukuri namutangira ubuhamya rero nicyo nashaka kugira ngo nsobanurire nkawe kuko ntago mwabura kuganira ngo muganira be yaguha amakuru y'uburyo abayeho hariya. Yego uncenche nyine ntago uncencegura ntago yabura kwiranja ariko nawe kwisaidia nk'abantu we ntago bya wisadi Sadu ntago yabura kwisaidia utababarira ngese ko ntataye umugore. Ibyo rero ni ibintu biba ku muntu w'umugabo ntago yamara umwaka wose atakisaidia kandi ntago namuveba nyine ibyo ni ibintu bibaho abantu barabizi. Ariko umugore wo gushyira mu rugo wenda ngo baba babana urumva yatekereza kohereza Shania itiki afite undi mugore muri Kenya ntawe pe ntawe nukuri. Shania amakuru yakura he yuko Shania yakubishize yambwiye ko yincecemura ayo makuru yakura he nibyo yimagine nyine bakabitekereza akavuga ati umugabo wanjye bitewe nuko muzi ntago yamara uwo mwaka wose nta kintu aribwira. Ariko niba yanakibwira ni kwa kundi ko aje babyita ngo ikira kwisaidia no kwisaidia. none se amakuru yuko uriya wari ugiye kuroga Shania yamuroze aturutse iriya ayo makuru urayafite? Sadu ibyo sibyo ahubwo uriya mukobwa abashaka kwigarura umutima Martine
akabona ntago biri gukunda akavuga ati buriya kashani yangakuyeho kubera ko umutima Martin ntari kwigarurira ngo bishoboke buranga afashe nkagakuraho namwigarurira neza ariko ibyo makuru yo kuvuga ngo muri Kenya rwose njye rwose ntabwo nabihamya no kubeshya bya bintu nibihuha nibihuha bira bintu kuko yarye nyaca mu gikare ngo musaza wanjye ati rero tiko kutambeshye koko bimeze biti akavuga ati reka warampakanira pe kandi musaza wanjye ntakirajya mbeshye ntago yagiye ntago yagize ajya muri Kenya nibihuha n'ukuri na Shania nubwo yavuga ngo yagiyeyo ariko ntaho yagiye ikigenda ari kubimenya nibihuha biriye nanjye nzahamagara Shania bahuze ibyo bintu mbabaze muri kumwe cyane sazo nuko muzarwana hoya Shania turacyarwana kubizi turahura ubwo hoya nago twarwana bira uzi biriya byo kurwana hoya biriya uriya Shania yaragifite umujinya w'abana Shania ubwo kuva yabona abana be barabona turwana reka duhura nyine nubwo ncihura kantuka ariko nitwarwana mu Rwanda ntago nababona mu Rwanda hoya ahubwo umuntu arwana nundi bitewe n'amagambo mutari guhuza burangiye ndi mukuru buriya Shania ndamuruta nubwo nshobora kubona ngize nk'uwo mujinya nshobora kuvuga ati ni mutoya nkahita agira gute nigendera ntago narwana reka ibyo bintu wapi ibyo bintu wapi ahubwo uzaduhuze nanjye mfite ibintu byinshi nshaka kumubaza byinshi pe twiganirire oya nta bintu byo kurwana birimo iwanyu dusoza ikiganiro iwanyu mumeze mute rero mu buzima busanzwe kuri side yo kwa Shania babifata bate nangwa kwanza babifata bate Shania bamufata bate iwanyu mwe mubayeho mute wumva bamuvuga bate cyane nk'izi saga ziba ziri kugenda zimubaho buriya Sadu burya umwana n'umubyeyi bafite ukuntu bakomenikana Martin ashobora guca inyuma akabwira mu rugo ati rwose kababeshya nyine n'ibiki ariko nkanjye mba ndi hafi barambaza ati se Martin katubwira ibi nibi bimeze biti wowe watugereyeyo ukatubwira ibijya mbere nanjye nagerageza kushaka Shania n'igihe no mu Rwanda mumbaza rwose abasaza n'abakecuru bakambwira ati duhereza abuzukuru bacu tuvugane duhumukazana tumuvugishe tumaze uko yiyumva ariko kubera ko nta komenikana na Shania bikambera imbogamizi ariko mu rugo rwose baramukunda nawe arabizi baramukunda pe n'abana n'ukuri kose kandi n'abana barabakunda abashe ko na Shania uzamubaze mu cyecuru na muzeyi oya umva uzabaze nka Shania nyoko bukwe na sobukwe biti niwumva bavuze nabi Sadu uzanca amande ama bashaba bafite karakana avuga ati nzira baramukunda Shania n'umukazana dukunda cyane ariko iyo abana abatabafite narikora ko mama mukunda rega burya abana ariko Sadu nawe mukunda abana nibo batuma bumukunda abana nawe ariko sera oya amaraso uzarebe umugabo w'umushi abashitwe n'abashikazi no muri komite babyandika amaraso yacu turayakurikira niyo yaba ari kumera zisi niyo mpamvu rata iyo aza nawe rero yamenye ubwenge kandi uzarebe umugore utabyara bamwita ngo iki haryara bamwita ngo iki hoya no mu muryango bamwita incike ko abaciye umuryango iyo yaraciye umuryango nta mugore w'umurimo none se nubizi nakuze ko ari ibyo ntuzi gushaka umugore nabyaranye ukagababura guhamagara turamugore mwana wanjye bite ariko iyo yabyaye barishima cyane kandi noneho dufite n'abana beza Gentil na Ngabo si beza Sadu mubaza azajya muri Kenya byaro ndi cyeta muntereye indi ndanyina ubwo tukagira batatu iyo muryango kaguka kuzikari akabura akandi kamwe kamwe konyine nawe yaravuze ati rekata ariko ntabwo ari kubira atabonye umuhungu kugira ngo uzimenemo nzajya nisunika zigwe hanze vugisha ukuri ujya ngo we n'umwana Saduhoya biriya n'umujinya bira n'uburakari birashira iyo ugeze ku mugabo wa birashira azanywa fanta bite birangira reka ngushimire twakoze nawe namwe reka mbashimire cyane abwa makuru turayahawe niba ari ibyanyabyo turagenda tubikurikirana gatanu ku kandi niba atari ibyanyabyo nabyo ubwo ngayo nguko byuko biri kose nanjye sinzajya mpatangwa ndi manzi Imana manzi ya mwiza Masadunda ini mazina Innocent TV.